Barazi kubyina, bazi kumasha, bazi kumasha. Nuko ngeze kwa Rudomora, arambaza ati: "Wabengutse umukobwa wanjye ute?" Nuko Rwanyonga azamukana ikibindi, aza gusura sekuru we. Bati: "Mwana wanjye, ni wowe nari ntegereje." Ngo: "Mbese musore, ibyo ni ibiki we?" Ngo: "Nabengutse wa mwana wa kwa Tamari." Ukaba umusozi, nkahura na dawe, akambwira ati: "Muhungu wanjye, kubera icyo utahiriye inka we?" Nanjye nkamusubiza nitakuma ati: "Mawe yari yantumye gushaka ubwatsi bw'inka, ariko nageze haruguru mbona ibijumba bitoshye we." Yewe, aba Sipiriyani arihera we, Sipiriyani we! Ntabwo azi ko tugomba kuyagushora mu kanyara. Nanjye nagenda nkaruha koko. Ubu se ubu ngubu iki kivuna muheta ngo ni Matayo, ubu nibura cyagiye kuza n'utuzi. Niko Matayo, Matayo wo kabura impinga we, Matayo yo kabaramizwa ibihiri. Ariko Mana yanjye, nanjye naragiye ndabyara koko, naherekeje abandi, nataye ibiheko. Rero nturutse iyo ngiyo kwa Bukwege, nawe urwagwa yararutemesheje, wagira ngo intoki ntabwo akizitaho. Rwabugiriwe ayewe Erdovi. Komera cyane, mwana wacu. Ubu dawe akaba azi kuri hano rero. None izi inka yakubwiye ngo ushore, wazishoye? Mawe yarantumye gushaka inkwi. Ahubwo ugira hano mubwire. Dore mwene Sekideni, duhura hariya turi gutaruka ku kiramende, abwanyereka yuko angari buzi gutaruka, kandi ubu mawe azi ko umuntu agiye kuzana udukwi. Wamenye amakuru ya Madari nawe? Ubu yarambengutse. Ibaze ko tujya duhura kuvoma, kwivomera hamwe hepfo, akambwira ati: "Rero narakubengutse, ariko mfite ubwoba kuzabikubwira mu rugo, wemenye bandahira ndokwe." Ubwo uragira ngo nawe bazajye kumuroha. Naramubwiye ati: "Rero Ni ngomba wabonye ibyo kubwira dawe." Domine bamukoreye. Ngomba kubwira dawe agatanaga injishi, tukaba kubarengera iwabo. Nkababwira ko nanjye nabengutse umukobwa wabo da. Ibyo mawe ntabwo ibyo yashobora kubyumva. Ahubwo nagira ngo uze kubimbwira papa aramutse azamutse avuye hamwe muri ka gasantire. Ubu uzi ko yagiye kumuhiga? Ari hariya hepfo uriya kumuhiga ubu, kandi ubu nari nzi ko wavuye no kuzana utuzi. Ayiwe, dore nari ndahangaha. Kandi ndimo numva mushiki wacu akungo yagahumuje. Ahubwo umva igitekerezo, reka tubanze tujye kwitarukira urukiramende, tujye kwisimbukira urukiramende, ubundi turasanga bamaze kuhumba. Nawe ko adahari n'ubundi, ko ari udukanga? Niwe muntu udukanga, ahubwo turace he? Tuzamukire hano haruguru. We Rwanyonga, Rwabugira, umwana wa Nyiraza wegema. Babamanutse hakurya. Baraje bakigenda, bahura n'abahungu, bati: "Ni ba basore bo kwa Sebera." Bati: "Abahungu baho barazi kubyina, bazi kumasha, bazi kumasha." Nuko ngeze kwa Rudomora, arambaza ati: "Wabengutse umukobwa wanjye ute?" Ngo ngayivuge nkurebe we. Ati: "Ndeka bari bari bari." Rudomora, ndi umuhungu umanuka neza, nkamanuka imyate nkayisiga nyirindimuye. Ashi ashi ashi! Ye. Yewe, ugira byose umenye yuko dawe ashobora kuba ari mu rugo. Reka tujye kureba uburyo twazana inka. Reka tumanukire hano. Tujye gusenya. Ubundi nari mfite gahunda y'uko ibi byana, kariya gatoki kari ku rusenge, nzakamanura bikakarya, ariko si ibyana binsuzugura, ibyana bimeze bitya. None ejo bundi nishyiriyemo n'uduceri magana angahe hariya, mbona baratujyanye. Ibi byana nzabyirukana, ntabwo bikimbereye. Matayo, ariko Mata, na n'ubu ntabwo urava kuvomera. Icyo cyana nacyo wagira ngo cyazaniye ibintu by'ibiti mu matwi. Nyakwirebera naho nashyize kagakono k'itabi. Ariko Mata. Luka, Laurenti. Ariko se none ikimanyo. Yakobo, Yakobo. Ariko se iki cyana cyitwa n'ubundi bahu narabyaye ndanakibagirwa. Niko Luka, Matayo, ikimanyo. Yego ugore dirisha agatarukazi. Yego ye wawugira ngo muhungu wabaye byabana. Umva mbanze nkubwire rero Rudoviko mwana wa mawe. Yego ndakumva. Urabizi neza kuva mu gitondo dawe yabyutse ajya kumasha, nawe ugiye kugenda ngo ugiye kutashya, nanjye mbyuka mfashe ikibindi ngo ngiye kuvoma amazi wazanye ari agiye kwitarukira ikiramena. None nimba nakuwe ko amazi nayaze nsura ngo ugende bite? Icyo nzi noneho dawe aradutera icumi mu rubavu kabisa. Nanjye njye kuvuga yuko se wabengutse ntuzi. Ha se wabembwira gatari kuza se ahubwo ucana ku maso maze mubwire. Reka tuze tugere mu rugo turebe, ndi kubona bashobora kuba banahari. Ariko utaza kubihingukiriza mawe ndakuza amagambo yawe. Ibyo wibwira byose utaraho kuvuze ko nabengutse Madarina wari haruguru hari abo mu cyamo dore babimenye noneho bandahira ndokwe. Urabizi ukuntu dawe yamaze. Ejo bundi Mukamatayo umukobwa we ntibamuroshye yazize iki? Abenguka wa muhungu wo kwa Manase amutera iki? Amutera inda y'indabo. Nawe uragira ngo tuzanire ibintu nk'ibyo mu muryango? Reka da! Shwe! Yimbere tugende. Wa mawe. Ubwo rero nimba nakubwiye mwana wa mawe. Reka nshakabogi hano. Ndikumva ko ngo bagahombaje byose dushobora gukora. Ni igikora. Umva rero mbanze mubwire mwana wa mawe. Uri kubona mawe amaze kugera mu zabukuru, niwe mwana dusigaranye mutoya. Mushiki wacu ejo bundi ushobora kujya kumva ukumva bagize ute? Baramurambagije baramujyanye. None nawe ko numva utangiye kujya mu bintu by'abakobwa, ejo bundi nugira gutyo ugatera inda y'indaro, uzi ko nta na mikoro twifitiye bizagenda bite? Reka muvandimwe ibyo ubwira byose ndabyumva. Gusa ndakuze. Reba epfo mu mucyamo uraharura. Urabizi ko ejo dawe yahampaye. Kuba yaraguhaye se bivuze yuko ujya kurambagiza? Kibanza urebe n'imyaka ufite. Gusa nyine icyo ntakwisabira cyo ntubibwire dawe, kuko uramutse ubibwiye dawe yahita ntera icumu mu rubavu. Ahubwo se ugira ngo naramuka abuze umuhigo yagiye hose waza kugira umuhigo? Uramenye. Urabizi nta kijya kindaramo. Ariko nutemera nutavuga yuko nibye amavuta yo kugwesera nkajya kuyagurisha. Reka nanjye ikintu nakoze utazi. Urareba amwe ku rutara hejuru. Yaragiye manura y'imineke yari mu gisenge. Gake ataza kutwumva ariko wagize ute? Nabonye imineke iri mu gisenge. Yaba! Noneho mawe. None iriya mineke ko bari bayiteze imbeba? Niko Yakobo. Ntabwo nsigaye nguhamagara turi kumwe ntunyitabe ye Mata. Ko se Pawulo agira ngo mwitabe bingana gute? Ariko nkundi uri Luka, uri Zaburoni, uri Zakayo, cyangwa uri Nyarutemeri iyo bwe. Kandi dawe narakubwiye ngo izo nzoga wirirwa wiyaguza kuva kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa gatanu ukarinda uhirika icyumweru cyose. Nta n'akajumba kari mu nzu. Njyewe naga n'ubundi njyewe nakubyaye ntangira kunywa urwagwa. Kubera ko n'ubundi nahoze ndi pasiteri, umunsi nkubyariraho nibwo wandaze urwagwa ugira ngo nayo natwariye urwagwa. Kandi nyoko yaratwariye iki? Yose mawe ubu ngubu umusizi kumiruka mwamanuka nyaraye. Nyoko ugenda avumbaguza yanyuze kwa epfo iyo ngiyo ngo yagiye kuvumba ibigage. Ariko numera nka nyoko uzapfa utyo. N'igihe nyoko yahereye agenda avumbaguza ahantu hose aca nk'ibigage. Noneho araza avuga ngo umva rero wa mwana we, ubu turi abantu bakomeye, tuvuka mu muryango ukomeye. Uzi ko Rukara rwishe umuzungu ari murumuna wanjye sha? Mwawe wese mwenye. Kiranutse umwana ikuraho kamera kiranutse. Ahubwo cyagira ujya kunzanira n'urwagwa n'inywera. Mbese ubwo ngubwo ntabwo ari rwo nakuzanye. Gahure none se uru waruzanye ryari? Sinarukuye ku rwesero, uragira ngo njye kuzana undi we. Wagira ngo usigaye ngira ikiwerewere. Ubundi ubundi nakubyaye ntangira kunywa urwagwa. Nakakubyarwa nawe birukanye kuvuka ku giti. Ugeze ngo ujye rwasabahiye rwataramye mu rwose, uragira uti ndutwa no kubyarwa n'igiti. Ubwo si izo mbinde wambaye ninde wazikuguriye? Izo ngofero ninde wazikosheje? Ubwo rero dore ndigendeye, ndabona mutaranahumuza, nisubiriye kureba urwagwa rwo kwinywa. Kandi mwabana mwe nsanga mwagiye gusenya udukwi nimurangiza. Umuntu arava kugira mugende munahiga udukwavu turi burarire nimugoroba. Murabona inzara itazabatsinda hano. Ariko umuntu yaje kuba apfuna hanga muri uru rugo. Dore mwene nyoka ari kuvuga umutsima, ubwo nimugoma mukagweragwera murabigwera. Mbese ubu ugiye none? Ngiye kureba ntuza yahoze ampamagara Rudoviko ngo barimo barenga. Nagombaga ko Suzanne amaze guhisha se. Suzanne si urwaga rwa ruruta urwa Rudoviko. Ngaho rero uza gusigara ukontorora mwene nyoko, mbona yarabaye ikidebe. Ipu! Uragapfuko! Yabwiye umugore ngo muri dirisha akatari ukazimye. Ati dawe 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 dawe. Kuruda. Byongera byose uyu munsi noneho sinzi ko noneho dawe turi mu mukino. Nubwo uri kunshura ngo tujye gutara ku rukiramende, ni gute tujye gutara ku rukiramende tutazanye nta n'amazi ubona vo. Buriya kiriya kibindi cyuzemo amazi. Buriya dawe mureke, nasanga twamaze kuvumura ugira ngo se biba byabaye. Ariko shara amavuta yakize muri ka kongo harya munsi ku rwesero. Nakuyeho n'utuyiko tungahe ndushyira Matayo hariya hepfo. Kugira undi muntu ubibwira. Ndakuzi amagambo yawe, ndakuzi. Nitwotse nyirarunkono nyine, ubwo uraza kumenya ko ikijuma cya mbere ari icyanjye. Iki? Ikijuma cya mbere ni icyanjye tumara kotsa. Ni munyumvire. Ujya umenya ko ari njye mukuru kuri wowe. Ni wowe mukuru ariko njye ugomba gukura. Njye kubwira dawe yuko wabengutse ntuza se. Uramenye.